ariko ntabwo yihamirizaga kuri Yosefu na Mariya umwana w'umuntu. Byanditswe kugira ngo bajye kwishakira. Yesu rero akabwira abantu ati sasa mwebwe murebe uko inzoka yamanitswe, uko niko bizagira kugira ngo yizere. Ayo si amakuru atanze akiceceka. Burya rero wajyaga kuba ari umunyabwenge ugomba kuvuga ati uyu muntu kuki atugarukiriza ku kwizera gusa, ntatubwire ngo mugire n'icyo mukora. Wenda abantu bose batari ko se nitwizera gusa bizaba bihuriyemo, ahubwo bakajya kwishakamo ukuri, kandi mu muntu nta kuri kubona. Kuri ni Yesu. Burya rero iyo uhushije ijambo rya Yesu utakaje ubuzima. Niwe muntu utarasobwaga cyangwa ngo avuge yibwira, yavugaga ukuri ijana ku ijana, kandi ijuru ryose bavuga ngo ukuri kurabonetse neza. Intumwa rero nicyo zabwirije. Nta hantu tubona zakubita amatu ibyacu. Kubera iki? Nuko nazo zizi ko zakijijwe no kumva. Nazo zikavuga ziti rero nicyo gituma tubabwira ko wizera uyu atsindishirizwa nawe mu bintu byose n'iby'amategeko ya Mose atashoboye. Ubwo ntibaduha amakuru. Nta bintu byinshi. Kuko Imana yakoze umurimo utunganye kandi wuzuye mu rwego udashobora kubona n'intete wongeraho. N'intete. Nituvuga intete ubwo turajya kuri rwa rubuto Yesu yagereranyaga akabuto k'ishaka napoli ntoya. Shaka buryo ushobora kuritora ari rimwe mu gitebo, ariko iriya imwe ntuyifata utyo uyizamuzamurira nka 30 gutyo. Ni duto bikabije. Kuri uwo murimo rero ngo nta kintu dusabwa kongeraho, ntacyo. Waba uhinduye Imana inyantege kandi ukanayihindura ibinyoma kubera ko yadushyize mu cyizere kitariho. Umurimo yakoze ubwo ntiwaba wuzuye, ntabwo wuzuye. Reka rero murebe ingero kuko Bibiliya igenda iduhindura. Abeli yikoreye ikintu, Imana iramushima. Kayini arakazwa nuko yashoye imbaraga ze. Imana mu kumukeburira avuga ati nyamara ibyo bintu washoyemo yewe se umbarizo saha ushakira, yewe nibereye kugusohoza gusa icyo wanyumvanye. None wakora kuriye wewe ntiwakwemerwa. Ubwo ntitanze amakuru kandi muhaye uburyo buzima bwatuma nawe utanamuvuna. Ariko hariya yari yavunitse cyane kugira ngo arakara ageraho yica murumuna we, umukageraho n'ibintu byari hasi mu by'ukuri. None se mwe ntimurumva umuntu umugani wa Josefu? Ibaze ngo umuntu se gutyo wibaze we nguri nkaye. Yewe nahuye n'umuntu hano rebe ari hepfo yanjye ahantu, nanjye icyo gihe najyaga mu butayu ariko ngiye kwisomera Bibiliya, nyamara nta Mana ari kubwira. Aho muri uwo mwuka ari nta Mana iriyo. Reka ibyo biri kumvuga natwe n'inyoni zibereye aho mu biti n'udusimba turi mu ishyamba, ariko Imana yo nawe Imana yo ntiraho kuko biri muri Kristo Yesu cyane. Aho nimo kuzura kwayo tubonera akazi. None bibaze rero umuntu ari kwibwirira mu bukode ngo yayibwije nta Mana iri mu bukode. Imana iri muri Kristo Yesu. Abisirayeli baraje, Imana ibwira Mose iti rero ohereza aba bantu
bagende babanze bazanira abantu amakuru mpamo y'igihugu mbajyanye kugira ngo bumve ko ndi Imana y'inyakuri. Noneho rero amakuru muri buzane aratuma kwibwira kwabo gukubitwa hasi, noneho batangire barebe iyo mberekeza. Amaso bayahanga iyo bajya aho mbajyana kuruta ko bakebuka bareba iyo bava. Ko muzi ko bakomezaga kwibutsa Mose, none se ubu ntureba ko batuzanya, ureba ko tugize dutya. Abagabo 12 baritoranyije baragiye basuye igihugu. Ebana bazana ubuhamya bw'inzabibu, uburyo ishami rimwe ngo ryikorerwaga n'abagabo bangahe. Ishami rimwe ry'ubuzabibu bakaza baryitendetseho abagabo baraje bashyizeho. Abagabo 10 bivuyemo. Aravuga bati iki gihugu mu by'ukuri icyo kurya cyo inzara mu butayu igiye gushira, ariko tutaranatamira turi imirambo. Basi barekeye aho ngaho. Noneho Kalebu na Yosuwa barebana bati abantu twari kumwe kandi kwiye burya ntabwo bashyizeho montage. Byabigabo byari ibihano, byari ibijeya, nyine urumva byabaga mu byo ibinaki byari birebire kabisa, byari ibisore bitamira, byabaga mu byo kurya n'Amerika. Ese ntureba umunyamerika nawe ukayoberwa niba nawe yaravukiye kera. Uyu nawe yaratwise. Kuva aha ntiwafunganya, naho ngiye kuva hano ugera urafunganya. Kalebu abwira abantu ati sasa ibyo bavuze ni ukuri, burya twabibonye twese, ariko noneho ikiruta icyo twarebesheje amaso ni ijambo ryitwerekeza iriya. Uko ni ukuri twabibonye nk'uko babivuze, ariko icyo dushaka kubabwira muzirikane yavuze ngo itujyanye mu gihugu yasezeranyije abasore. None niba ari itujyanyeyo namwe mukaba mubyemera, mwibwira mute ko dushize hanyuma bari abanyamahanga bakabaho kandi Imana iri ku ruhande rwacu? Imana rero iza kuvuga nyuma y'ako kavuyo kabereye, ntabwo Imana yigeze ishinja abifatanyije na ba bantu 10 gusambana no kwiba no kwica no kugira ngo. Yaravuze ngo ni ukuri ndarahiye ko aba bantu bose banyivovoteye batazajyayo. Kubera iki? Ngo kubera ko basuzumye amakuru navuze abahindutse zeru biciye mu byo bibwira. Uko niko byagenze. Abo bantu bose yarabazengurukije mu butayu, barahonoka bose. Impinja zavukiye aho zijyayo na Kalebu. Yesaya mu gice cya 43 aravuga ati none ubu ko ngiye gukora ikintu gishya cy'icyaduka muzakimenya. None hatanze rero detaya zaharura inzira kidatura, zatembesha amazi ageze hepfo. Noneho abaza Yakobo ati none Yakobo wakoreye iki? Kugira ngo ngenze ntya ni uwuhe murimo wewe wakoreye? Sinakwatse ibitambo byawe, ntiwanyubahishije amaturo yawe, ahubwo icyo wakoze ni kimwe, ni uko wanyikoreje umvunisha ibyaha byawe. Nyamara jye ubwanjye n'ijye kubabarira
Kubabarira ku bwanyu. Ntacyo ukora we kugira ngo nkubabarire, jyewe nkubabarira ku bwanjye. Sibyo? Hasi aravuga ati noneho nko kubwira ko wote niba ayo makuru utayemeye, noneho ngaho ushinga urubanza mburanye, none turebe ishingiro ryawe aho riri. Wansinda uteze. Bakundwa rero, niba dufite ikibazo mu bijyanye n'ubutumwa bwiza, kandi bikaba ari byo binatuma umuntu wese wadutse kurwanya Imana abona ishingiro, nuko abantu bagashaka kwakira. Nta kindi kibazo. Hari abadashaka kwakira amakuru, hari n'abatanga amakuru mabi atari yo kugira ngo babone uko bifatira abantu. Kugira ngo hari akavideo mwabonye kazenguruka k'intumwa igaragaza amasaha 3 yo gusengera. Mwebwe mumbwije kuri kw'Imana, uriya mwabwira ngo ni intumwa ya Yesu? Umuntu arimo kwibutsa abantu amasaha ngo abarozi bakorera. Urumva? Kuva saa 3 kugeza saa ngahe, kuva saa 9 kugeza saa ngahe, ngo ayo niyo masaha y'abarozi. Rero umuntu uhagurutse kurwanya muri aya masaha, mbese ugatangira isaha itandukana n'indi, noneho n'indi yinjira mu yindi, muri ako kazi burya ngo ibyawe urabicakira. Saa 9 abadayimoni ngo babahuze, babahuze. Noneho ngo aya masaha rero iyo urangaye ibyawe biranyagwa, ngo nibwo abagabo bapfa abagore babo. No gukwepana. None uyu muntu ari gutanga yahe? Uretse kuroga, ndamvuze kuroga, ntaroga abantu ngo abahe isumu mu byo kurya, ariko burya mu mwuka abatanga isumu byitwa ibyo kurya nanone. Uko umuntu niyumva izo nyigisho akazikuriramo, babwije ukuri ko natabyuka igitotsi kikamwiba, bizahura n'inzozi mbi. Kuko yamaze kurema icyo kintu, ibitekerezo bye bikimukira muri uwo mwuka aho hantu. Umwanditsi w'Abahebureyo yavuze ngo imitima yanyu iminjiriwemo, gukurwaho. Ntabwo ari ibintu wishyiraho, ntabwo byashoboka. Ushobora kubyishyiramo atari ukuri kw'ibyo wakiriye, n'ubundi ya makuru y'impamo akaba ari yakomeza kuganza imibereho yawe. Niyo mpamvu umuntu avuga ati narizeye Yesu, ariko byo kujya mu ijuru ntawamenya. Burya yizeye mu bitekerezo, ariko amakuru amwicayemo hano amugize ni uko ijuru ridashoboka. Ntabwo rishoboka. Wenda mu bitekerezo yumvise ko Yesu yapfuye akazuka. Mwene data rero, Joseph yatanze urugero rwa Yesu mu nkuge, Yesu kwa Lazaro, Yesu kuri wa mwana wari wapfuye, Yesu kuri wa musambanyikazi bari bafashe. Ariko tujye tubwizanye kuri tunajye muri logique wenda sibyo. Ni gute Yesu ashobora guhindura ubwoba bw'abigisha kandi ari abarobyi abizi ko ari abarobyi? Uzi ko abagize impungenge za mbere atari Matayo umukoresha w'ikora, wari uzi iyo shusho ni ba Yakobo na Petero. Burya bari bazi ikizamutse, bari bakizi, babonye amazi yihindutse. Gira ngo yabwiye Yakobo turabona ati ibintu bushize ntibyabaye turi ko nibyo bigarutse. Kuko muzumve namwe iyo hagize igikuba cyiza cy'umushyitsi ukuntu amakuru hari igihe tuyabwirwa n'abazungu, numva ngo ibi bintu ngo byaherukaga kuba ngo mu 1118
ngo igihe ibirunga ngo byagize gutya na gutya. Urumva bo bafite amakuru y'icyo cyorezo, ariko twebwe dushobora kugira ngo ni nk'uko umuyaga ushobora kubyuka wisaza ugatambuka. Umuntu rero ugira impungenge nk'ubu abantu bose bari bakuru bakabona uburyo jenoside yatangiye, uburyo yagiye ikura, iyo bumvise impuha zijya guhuza na ya makuru, hari ukuntu imibereho yabihinduka ikaba mibi cyane. Kandi wewe wimereye gutya nta makuru uzi, icyo uzi gusa nuko jenoside yabaye ukiri umwana abantu bagapfa, ariko uko yagiye ivuka kugeza ibaye ntabyo uzi. Yakobo rero na Petero nibo babonye ikigiye kuza, navuga ati turapfuye. Ariko noneho babanza kwifata nk'abantu b'abahanga, bagateka twaze bazamuye amahema. Murabona hari ibyato bigira amahema hejuru bagabanya umuyaga gutwara ubwato. Babikoze babona ntabwo bikora, baragerageza bahuza inama bati umubyutse mubwize ukuri, wenda tunapfa rero byarutaho kugira ngo tuze kwizira. Hari n'abantu biga bajya basenga, yewe hari abahanga kabisa, ngomba gupfa kuyibwira nubwo itagira icyo, ariko ikumva ko nayibwiye. None se yirusha ubwenge icyo kintu ugiye kuyibwira itazi, ahubwo wagashoboka gikemura wenyine, kuko nawe ndabona ubishoboye nyine. Kandi niko yababwiye ati, ni nko kubabwira ati none ko mwabanje kwihagarara mukarwana mumbyukirije ikiruta ari uko mwajyaga kumenya noneho mukituriza mugasinzirana nanjye. Kwa Lazaro arasibiye kugira ngo agasuzuguro k'abantu abanze kabe. Uzi yaza kuza wa munsi wenda agasanga Lazaro arahwere, Yesu akagira ati Lazaro ariko gatari karagishyushye, agishyushye wenda n'umwuka w'uruki murimo agishyushye abantu biriya ni ibintu bisanzwe. Mujya mwumva abantu bazutse ngo muri CH ngo yari yapfuye, kandi wenda hari ukuntu bigenda gusa umuntu agasa n'upfa kandi ubugingo bukiri buzima. Mu minota igahagarara. Yesu rero azi ubwo buvuzi bw'abantu, nabarituriza agatereka mubanze mu mushyingure ndetse agere mu isi. Namwe muzi ko umuntu agomba kuba yaturitse. Aho rero ninkora muraza guhamya. Arabihorera. Umunsi wa kane aracomotse abwira abigishwa ati tujye gukangura Lazaro. Abigishwa turamukangura, batinya kubimubwira, birabari ko ngo yataratubaza niba tutaramwizera. Nase wewe wakomeza kubwira uwo muntu akubwira ko wasigara gusa mwongorerana, numubwira ntuzi icyo ari bugusubize, avuga ko utarize. Ariko mu by'ukuri nabo bagendaga bahuje umutima na ba nyiri ibibazo. Bagezeyo bashiki be barambwira bati sasa ibintu wewe uza kuba hano uje nyuma y'igihe, kumbe uwaje ntagira igihe niwe gihe ubundi. Niyo mpamvu avuga igira mu kanwa ka Dawudi ngo uyu munsi niwumva ijwi ryawe ntagire ejo cyangwa ngo ejo hashize, we niwe gihe. Ahageze abantu batangira kumwereka ibifatika, dore uko bintu bimeze. Iyo uza cyane wenda wari gusanga gishyushye ukagira n'icyo ukora, none ibintu byararengereye. Ubuse uje gukora ni nk'aho batinye kuvuga ati no kumenyana nawe nta mumaro. Ariko barifataga ko bari bazi ko n'abafarisayo bamutinya, baravuga ati wowe tugutumyeho
usibiye iminsi 4 utubeshya ko iyo ndwara atari yo kumwica arangije arapfa none se ubari erega mujye mwanariza ibintu kuko n'umuntu nawe ujye mubaza we babibwiye mu mitima ntiyajyaga gusohora imvugo mbi nk'iyi ariko burya yashyiragamo akantu kugira ngo Yesu yumve ko yanenze taranuka ratubwira ngo tukwereka hari aranuka urajya gukora iki ku muntu waboze Yesu aravuga ati mwebwe nakubwiye ngo ntunyizere urabona ubwiza bw'Imana ntabwo ushaka kubona ubwiza bw'Imana none kwizera se biravunanye ni ikintu ugiye kunyikoreza ngo ngeraho ntitira kubera kunanirwa kubera gusa ngo nkwizere agera haravuga turabizi wewe urazana ibyo ku munsi w'imperuka ari uyu munsi ari n'umunsi w'imperuka burya ninjye kuzuka wishakira kuzuka kuri icyo kintu cyitwa umunsi w'imperuka oya kuzuka ni iki basa n'abatsindwa baravuga ati basi tugende ubwo wihamije ko ariwo kuzuka kandi ukaba uvuze ko nitukwizera turi bwibonera ubwiza bw'Imana tugende mwe mufungure nimwe mwamushyizeho ukureho igitare kuraho arangije arajijisha agira ati data kugira ngo baboneye ko yakuye ku Mana nawe asenga isengesho bagomba gushyira mu matwi navuze ati ku giti cyane zikunyumva iteka si ngombwa ko nirirwa mvuga ngo da reka da je nawe turumvana iteka nta gihe ushobora gutwi kugira ngo utanyumve ariko nasenze kugira ngo aba kugira ngo yagize ati hari umusazi witwaga Gisoviyo w'umutwa igitaramo yavuye kwiga indege mu Budage umutwa noneho agaruka aje gusezera biwabo kugira ngo abahe ku gafaranga hanyuma babwire ko bazongera kubonana kera kubera ko agiye mu kazi umutwe wavugaga Ikidage akavuga Icyongereza Igifaransa n'Igiswahili umutwa ari igitaramo n'Ikinyarwanda none haje agaburira bene wabo bafaranga yavuye bamukorera umuti Gisoviyo arasara noneho iryo zina rero ryaturutse ku kigofero cya gisirikare yagendaga yambaye ariko mubabwije ukuri Gisoviyo yumviraga indege nk'iriya Kanombe ari hano gahita agira gutya iyo ndege niko yubira ufite moteri nk'indege z'Abarusiya agahita ashushanya sasa mu mukungu akakwereka taburo y'indege ukuntu indege ihaguruka n'ibiki n'ibiki ariko agatoki ke kahoraga iyo ndege Yesu rero nawe ngiraga avuga ati kubwabo kugira ngo yagize kanwa kugira ngo bizere ni arangije arahamagara Lazaro sohoka babona umuntu arasohoka araje hari umuti bakoreye Yesu kugira ngo akore icyo kintu bo hari ubufasha bamuhaye kugira ngo ibyo bintu bibeho ahubwo warasaba ubufasha bwo kuntega amatwi munyumve reka ntangirize rero kuri ka gakobwa bageze mu rugo Yesu asanga ariko abayuda nabo barabataha siko batumizaga n'abafasha babafasha kugira ngo agahinda kabo kabe kenshi akaboroga byahata barire kabisa n'ibyo inyuma bamushyingure bazi ko kabisa irangiye Yesu ahageze asanga abantu bakubise inzu bayuzuye hanze buzuye Yesu abwira nyina w'umukobwa na sateri ati muhungu umwana ari mu bitotsi arisinziriye
aho habaga hari abantu reka bashinzwe kumenya ko umuntu yapfuye kandi n'aha turabagira burya hari abantu dufite nanjye sinamenya uwapfuye bene ashobora no kujya nza nkagira gutya amajisho ntabwo utagira gutya akavuga ariko hari abakora ku mano hariya hari imitsi bakoraho yo mu bahabwa hari ugera gutya ashingura niyo mpamvu mu cyaro banashyingura abantu nyine bibereye muri ko nakagendera ko kanguka nyine bikarangirira agakanguka turi. Yesu rero nawe yahageze asanga abaganga bahari ntabwo ati muhumure umwana arasinziriye ntacyo yabaye ba bantu babyumvise basumva da ati wamwumvise ngo yavuye ku mana atumva ibyo ari kuvuga umushinyaguzi twongera umubabaro umuntu yapfuye turabizi twazanye n'abaganga basuye. Yesu abwira nyina ndakubwiye ngo sohora abantu bose mu cyumba yewe simporana n'aya amajwi avuga ngo ntibishoboka amajwi anyomoza ukuri navuze sohora wowe usigare wumva ukuri kwanjye gusa nyir'inzu arabwira atumva umwana n'uwanjye igihe wapfushije banabaye nk'abaturanyi ariko aho bigeze ntawasigaye abigishwa bagiye kwinjira Yesu abwira Petero ati ntabwo mwese murajya he ngiye ndinjirana nawe umwana nemube mu bunyanga bahagaze ku makuru cyangwa ku bikorwa si amakuru Yesu arica areba wakangutse byuka dore nyoko umwana none mwibaze namwe iyo shusho yahabaye nimumbwire iyo shusho yahabaye babona nyina asohotse afashe agakobwa ke gutya kugira ngo babaganga bongeye kubona baravuze bati twari twibye babonye ko bahambwe mbere y'umwana nibo bazize bararenganye rero bavandimwe soza kabisa babwije ukuri kw'Imana ikora Imana yarangije umurimo wayo kandi urangiza yambaye umubiri kugira ngo icyo gikorwa kiremere mu bitekerezo byacu kuko iyo iza kuvuga gusa ngo mbongo ndabababariye ntabwo byari gufata ariko yaraje yambara umubiri isogongera ku ngaruka z'icyaha nubwo itagikoze yumva inzara igeragezwa n'abadayimoni itegwa n'imyuka mibi mbese urwo rwego umuntu yarimo mu buryo bw'ubunyacyaha irugeraho noneho iranarimbuka rero irapfa irarimbuka buryaga Yesu yararimbutse kuko uwamanitswe ku giti si we wazutse kuko uyu we ni ikivume kandi agomba kumanuka akagera ku ndiba z'urwego ariko hari uwari umwicayemo rero Kristo utari mwene Mariya buriya Mariya kwirirwa avuga niyo mpamvu nawe yahawe umwuka ntabwo yongeye kuvuga ngo Yesu umwana wacu reka da Yesu umwana wawe uwawe yarapfuye baramuhaye byararangiye wazutse rero ni Mesiya ngo rero Mariya nawe yasengaga avuga ngo Mana yanjye kandi Mwana wanjye byanjye nabyo byananze Yesu rero aturangiza umurimo cyo hanyuma aratubwira ngo nimugende namwe mubwire abantu ayo makuru mubabwire amakuru Yesu se mu bukwe mu ngero z'ubukwe yavugaga ati hari umugabo wacyuje ubukwe bw'umuntu hanyuma
atunganya ibyo mu rugo byose. Bimaze gutungana neza, abwira abagaragu ati muhamagara abantu baze birire binywere. Hari ubwo yababwiye ngo baze bitwaje ibyo kurya cyangwa ibyo kwambara, yabahaga imyambaro akanabagaburira. Ariko abantu batanze impamvu ngo reka ndamwongeye kwirebera nk'inkago yo mu rwobo, abandi ngo wape murabona. Okay, abwira abagaragu ati noneho mwibwirire Rwanda, umuntu wese wumva ashaka kuza kwirira akirwera naze, n'ibirema n'impumyi bose mutoze ushaka ufite ubushake niyize. Nta gikorwa rero icyakora Joseph yakibuze, turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza aho ntuzishyiremo oya, ni mu nyine ni mu. None se ntare yarahigaga mu bwato bwa Nowa kugira ngo ibone ikirya? Nyamara Imana yayiremeye ibyo kurya mu bwato bwa Nowa. Ha hantu intare yasohotsemo amabondo yahuye, kandi ihene zari aho zihebeba, amasha imbogo z'ibisore ziri aho zibumbega ikazuba, ariko nta nzara, yari iryoshye imerewe neza. umujye nta nzara ibamo, nta nzara. No muri Yesu rero nta mirimo, harimo imibereho. Iyo mibereho rero niyo yitwa imirimo, ariko si imirimo twituma. Pasiteri aragakira ukunda gutanga, kuko umupasiteri bavuze ngo hari abantu bakunda kuzamura amajosi. Noneho wo kubona umuntu ukabona agakora. Kuriya rero umuntu ushaka kugaragaza imirimo muri Yesu burya aranuka, ugiye kumurikira Imana. Ariko muri Yesu ngo turi impumuro ya Kristo ku Mana. Kubera iki? Nuko twe turi gutwarwa n'ubwo buzima. Noneho nigirira Gadi neza, Gadi nkamugira neza, burya kugira ngo mpenyure kamere itaza kundiganisha kwiyemera, ngomba kwibaza ngo ariko Gadi namugirira neza nte mu mubiri tudafitanye isano? Kuko kamere ntaho ubundi ngo nibwo ntabwo kabisa. Kandi nimbikora ndaba nshaka inyungu iruta iyo nkoze uyu munsi. Ariko niwumva uramutse ugiriye neza umuntu, ukumva ntacyo mupfana, nta n'inyungu mutezeho, uzabwire kamere ati tuza, ndi mu mirimo myiza kabisa, nta kintu mutegereje aho kabisa. Ni ukuri kuba kwiye, aho ni umwuka kabisa. Ariko nungirira neza ukaba uzi ko hari umunsi nzagutangira ubuhamya hano, uzamenye ko uri muri Adamu hariya, rwose uzamenye ko ikintu ukoze ntawe gihuriye na Kristo. Ningutwerera nanjye ntekereza ko uzantwerera. Ni kamere kabisa. Uzirirwa ubeshyera umwuka uza kuvuga ngo Imana ngo yakoresheje, yagukoresheje ahubwo urashaka amashimwe, kandi nibyo bihembo bya kamere. Ariko muri Yesu nta nyungu, nta mashimwe, urumva, nta guhitinga. Wariye hiti hiti yari urarya hiti urute Yesu, ngo ni we zina risumba andi mazina yose, habe mu ijuru habe mu isi ikuzimu. Pawulo rero umusoma ndavuga nti mwene data yageze, ariko kandi nkibuka ko ari ubuntu bw'Imana nk'uko nawe adatinda kugira. Bavandimwe rero reka ntange akanya abandi bavuge, ndabona nawe narekuye. Ariko ukuri guhari ni ukuri, ukuri guhari ni uko turi mu makuru, kandi ayo makuru akaba n'impamu, akaba ari nacyo gituma abakuki yabihanuye kera avuga ati muzabireba ntangare, kandi nimuhinyura murimbuke. Kubera ko muri umurimo ntazemera
none nubwo umuntu yababwira uwo murimo rero nicyo kibazo Imana ifitanye ariko niba tuwurimo nta nyatsi nta mukumu nta gukenyuka ntabwo uzi ko idini ryigisha kurwanya umwuka wo gukenyuka ngo iyo upfuye nabi ngo ni umuvumo rumwe no gupfa neza ni gute ko gupfa rugo uwishwe na sida n'uwishwe n'imodoka ninde wapfuye aryoshye uburyo ashobora kugaruka akavuga ati shati ngiye numva rwose ntabifuriza gupfa nkandi baba bashaka gupfa bashaje barashaka gupfa bashaje nyamara ntibifuza rero kurama gutyo ibyabaye kuri Yezekiya bizabasohoraho ubwo barifuriza muri bo n'ubundi muri kamere ariko mbabwije ukuri sindarongora murabizi ariko mfuye ntarongoye ninde mbabaje cyangwa n'iki nkombi mwebwe mumbwije ukuri bandi rishake ribi ry'abafarishi sibyo jewe nizeye Yesu kandi muri Yesu nta bijyanye n'ihame ryo kurongora birimo nabikora bwangu kugira ngo nsohoze icyanditswe ariko noneho muri Yesu ni ukwizera gusa azazuka ntari umugabo cyangwa umugore ubwo rero abazababazwa nuko napfa ntarongoye kazino ibyo ni ibya kamere turakugira ku mavi kabisa ni munda ntabwo byitwa ariko mbaye biseguyeho kugira ngo hatazagira urira ngo uyaza no gupfa asiga akana bababyaye muzishimira abandi Yes, twari kugira ukuri twasavuze ni ukuri kweruye kabisa ubundi nta mana y'ukorana n'umubiri hari mwenda tunyereje message mukaya mbira ahantu bari ngo harimo ari uburyo bashobora ngo gukora kugira ngo unezeze Imana ahezeki nyamara nkuriye hari urugero Yesu arabwiye ngo musohoke bose barasohoka asigaranamo ababyeyi cya kintu gifite uburemere bukomeye cyane tanke utari waruka idini ngo risohoke wowe na Yesu bari mu musigara muri babiri nta na rimwe ushobora subiramo icyo kintu tanke igihe cyose ugifite gukubita abamedi n'abaperesi ba saa 9 cya 10 kugira ngo Imana iguhe umugisha François biriya yavugaga by'umugore n'umugabo guhoza Imana ku nkeke ngo ibyo bintu byose ni za crowd zaba abantu b'indorerezi baje kureba ibintu Yesu agomba gukora aho ngaho kandi Yesu ibyo bintu biramumukira rero igihe cyose bigihari nta na rimwe Yesu ashobora kugaragaza ubwiza bwe birasaba yuko ibyo bintu bisohoka bagashyiraho urugi noneho bikaba hagati yawe nawe noneho hakaboneka umurimo uri authentique cyangwa umurimo wuzuye wa Kristo umurimo wa Kristo niwo ushobora kugaragara hakiri uruvange rw'abantu benshi mu cyumba cyawe kuko inzu ni ikintu gikomeye urumva inzu ni gathering rero Yesu ntabwo ashaka icyo gihiriri cy'abantu uko basohoka ugasigara wowe nawe kugira ngo noneho habashe gukora
kugira ngo n'ibikorwa hatagira ufite si inkuru iri uri bubarirwe, nta n'uri bubyitirire, biraba ari hagati yawe nawe. Urazi Yesu arababwiye ngo mufate ubwato twambuke, sibyo? nuko ku munsi umwe yikira mu bwato bw'abigishwa be, arababwira ati twambuke tujye hakurya y'inyanja. Baratsuka. Ni ukuri yarababwiye ngo twambuke, nta kindi kintu yigeze ababwira. Noneho abandi bo mu kwambuka nyine urumva ijambo bababwiye, yari asanzwe babwira ibintu nk'ibyo ngo mujye kwa Ntuza, umunekoni mugende mubwire, indogo arabohereje. Yari asanzwe babwira amagambo nk'ayo ngayo, babwira ngo twambuke. Nta yandi makuru ababwiye keretse icyo ngicyo. Noneho bakigenda ngo arasinzira. Ni ukuri mu by'ukuri Yesu, Imana ntisinzira, no kuvuga ngo twambuke, nuko yari izi yuko n'ubundi afite Yesu yari azi yuko bari bugera aho bagomba kugera. Noneho abangaba kubera kudahishurirwa no kutamenya uwo bari kumwe nawe, batangiye guhungabana. bagira ngo ufite hari ahantu bavuze ngo turapfuye, bagaragaza ako kantu ko gupfa, ubyitayeho ko tugiye gupfa. Icyo kintu niyo mbarutso, kuko muri Kristo Yesu ijambo urupfu ni umunuko kuri we, kuko ntiribaho. Deja bo bagaragaje urupfu, bibereye mu mubiri. Ni ukuvuga ngo rero nta kindi kintu gishobora gukorerwa muri uyu mubiri kitari ukugaragaza gupfa, urupfu, imirimo ipfuye, urumva, ingeso za kamere, kwirwanirira, creativite, gushaka gukora ibintu byiza no kwishakamo ibyiza ushoboye kuba wakora, no gushaka kwemerwa, no gushaka kumva yuko hari akantu kawe. Urazi abantu bagira ngo akantu kawe, urumva isi yubatse systeme ikomeye ku buryo kugira ngo umuntu afate Kristo mu buryo bwuzuye ni ibintu bigomba kuva ahangaha bikajya. Aroke muri iki gihe biragoye kuko biroroshye kugira ngo ubutumwa bwiza bujye aha butaraha. Ziriya ntumwa zishobora kuba zari zimaranye na Yesu zibona ibitangaza akora, ariko ibyo bintu byari bikiri aha, ntabwo byari byakabaye, kuko ahangaha ho nta rupfu ruvugwayo. Iyo byamanutse biri aha nta rupfu ruvugwayo, iyo biri ahangaha urupfu ruravuga. Bishyira mu gaciro, utekereza kameme ibintu nawe, ariko iyo biri aha nta rupfu ruvugwa, ahubwo havuga ubugingo buhoraho. Ubu uri umuntu uhoraho. Icyo Imana yakoze, yashyize muri twe ubuzima buhoraho n'ibitekerezo bihoraho. Ni nayo mpamvu Pawulo avuze ngo duhoze ibitekerezo byacu aho Kristo ari. Ni ukuvuga muri ayo magambo turacyari abantu b'imyaka mikeya, ariko akongereye indi imyaka y'ubuzima buhoraho. Aguhaye gutekereza muri eternite. Mu yandi magambo, ntago imyaka yawe ari 40, 50, 60, ahubwo imyaka yawe ni infinite. So aguhaye gutekereza rero muwo uri we, kuko uhoraho. Rero niyo mpamvu tubona ubuzima bw'intumwa bari baraciye ibintu iby'isi amazi, mu byo isi ubu ngubu ya none irimo iragenda promoting amafaranga, iki cyubahiro, n'iki kangewe imodoka yanjye, inzu yanjye, akantu kose urumva umuntu nyine no gukora. N'impamvu tugoka dukora mu gitondo no kugira akanjye
kofi yanjye irimo amafaranga yanjye nge kubera iki ofete ako kantu gatuma ibirenge bikomeza kuguma ahantu none ntukomeze gutekerereza mu buzima buhoraho cyangwa mu buriwe utazapfa. Rero bikaba ari byo bituma uyu mubiri ukomeza kugira imbaraga nyinshi, kandi tako uyu mubiri ufite imbaraga ntago Kristo azahishurwa mu mwuzuro we. Tako uyu mubiri ufite imbaraga, ikintu cyo kuvuga ngo mwene so ushize twabiganiriyeho, urukundo rwa bene so cyangwa ngo rura rukundo dusoma n'iki ngo babanaga bizaba ibintu biraha ariko bitaraha, bizaba ibiraha ariko bitaraha ngaha. So ni byiza rero ko dukangukira cyangwa dushishikarira kumva no gushaka gukurura umutima wa Yesu cyane, gushaka guhoza ibitekerezo byacu ku cyo Kristo yakoze atari ukubigira by'akanwa, kuko biroroshye ko umuntu ibintu yabimemoriza ukabitondera ku murongo. Byajyaga bibaho cyane mu idini pe, umuntu akaba yahagarara uyu munsi akaba atumbageza mukagerayo, ejo mukava Igorogota mumanuka Sinayi mwirukanka. Nuko bimeze, kandi turabaseka ngo ni abanyedini, ariko ibi bintu by'ubutumwa bwiza nabyo bishobora kuguma ahangaha. Noneho ubuzima ubayeho ukajya buva Igorogota umanuka Sinayi, buva Igorogota umanuka Sinayi, buva Igorogota umanuka Sinayi. Deja ni imisozi ibiri imitekerereze ya hamwe n'iy'ahandi ni ibintu bibiri bitandukanye. Rero ni byiza yuko twigumira Igorogota, kuko destination y'Igorogota ni mu bugingo buhoraho. Urumva Sinayi ni mu irungukiro. Abakomeza ntuzi ko abishyiraho gukomeza amategeko n'iki babishyizeho kuyakomeza yose, nta na rimwe basize. Ariko nitwigumira Igorogota, nta kindi umwami azarushaho kutwereka keretse we. Nta n'undi muntu uzuzura ubuzima bwacu keretse we. Nta n'undi muntu uzagaragara keretse we. Nta n'undi muntu uzatsinda keretse we. Rero reka turusheho kwimbika muri ubu butumwa bwiza, ariko cyane cyane tubimanure bijyaha, bive mu mutwe, bive mu kubitekerezaho no kubipanga, no kuba umuntu yakubyutsa rimwe maze ubundi akavuga ngo mpamaveri sanga. Reka nkuhe nk'urugero, nari twararimbaga muri Oshikimu kandi turi abayobozi, n'ukuri bashobora kumbyutsa ugatubwira ngo ukora repertoire y'indirimbo 5 zijyanye ziri muri noti imwe, kwa kundi nyine tubanza tugashyiraho ibishyushye, kabashyushya mu kabiri ibyuya tumanura utundi tworoheje gatoya. Umwigisha ugaba arimo aregera aho ngaho kugira ngo azazamukire muri ayo mavuta. Buriya ni tekinike iteye ubwoba pe. Ndibuka mu minsi ya nyuma njya kuva mu idini, njya kuva muri uwo mwuka w'idini, reka mbyite gutyo. Nari maze iminsi naretse ibintu byo kujya mpanga repertoire, nkaza ndi vide nagera aho ngaho. Indirimbo zazaga zose zabaga zihumetswe ari indirimbo z'ubutumwa bwiza, ugahagarara ugakubita indirimbo z'ubutumwa bwiza zivugira Yesu umusaraba. Ubwo ugiye kuzamuka nyuma agiye kwigisha agenda akajya kwa Mose, urumva neza kabisa. None bitegereza ibi bintu bizahura gute? Iyi misozi ibiri ishobora guhura gute? Iyi misozi ibiri ntishobora guhura, kuko ni nacyo kintu ofite nibwo bwanzi, ni nabwo bugome
ni nayo systeme Satani arimo arakoresha guhuza iyo misozi idashobora guhura. Iyo misozi ihure ibintu byose hari mu gifaransa hari imitwa esprit ngo yo kurelativiza ibintu nyine kuba relative, no kuvuga ngo ukuri kwawe n'ukwawe n'ukwanjye n'ukwanjye, ariko tubibane mu ntibikunda umucyo n'umwijima ntibishobora ahubwo bashaka kubihuza ariko ntibikunda pe. So ugasanga yinyi twicare bumva wishehe ntacyo bitwaye urinde turibe kameme. Rero icyo kintu tanke hakiri iyo esprit, ubutumwa bwiza ntibushobora kuzagira imbaraga. Ni ikintu kibuza persecution. Ubundi iyo uvuye muri iyo esprit ya relativisme uba wegeza persecution cyangwa wegeza gutotezwa hafi n'umwami wacu ukamutebutsa. None se ntuzi ko yavuze ngo Bibiliya ivuga ngo ahazaza ari uko ubutumwa bwiza ntabwo ari bya bindi tuzi bwiza. Ni ukuvuga mu yandi magambo ni authenticité y'ubutumwa butavanze. Uhagarare kabisa uvuge ati njye ndaha ibintu byanyu simbyemera mwabayobe. Apana ibintu byo gutinya no gushaka kugira ngo ukubitemo akantu nawe mukomeze mugendane. Ibyo bintu bituma nta muntu n'abandi baguma mu ngabanga bumva kwibaza ngo ukuri ni ukuhe, ikinyoma ni ikihe, kubera yuko nta gukubita. Kandi rero ikintu cyatumye intumwa zibasha kuba ubutumwa bwagera no kuri twebwe ni ukuri. Reka mbabwire ibi bintu n'imbere nidukomeza kwiha umwami nawe agakomeza kutwungura ubwenge bwo kumumenya, ndakubwiza ukuri yuko ibi bintu bigomba kuzageraho bikubita bizagonga kuko iyi misozi ibiri ntishobora kuvuga. Iyo intumwa ziza gukora ku mukumina n'abatandikiye bakunda babwiye ngo nimumugi turavuga okay turabyorosha turi ukuntu twibagirana amahoro n'abatandikiye tugerageze ukuntu tubigenza. So rero ndangiza reka mbabwire ni ukuri igihe ni iki cyo kugira ngo ibitekerezo ntitubike ubutumwa bwiza mu bitekerezo, tubishyire mu mutima aho bwagenewe, kuko aho niho harema iby'inyuma, ni naho harema imibereho, ni naho hakondishona ubuzima bw'umuntu. Ni naho nzagukunda urumva nta kondisiyo, kuko imbuto iri muri njyewe imbuto iri muri njye ni Kristo. Uwo yanyemeye ntacyo ndicyo, ntacyo muhaye, ndi uwo ndiwe. Uyu rero nawe niba yatewemo iyo mbuto nkamubonaho ikintu kitari kizima, nzamuhugura mu bugwaneza ariko mwihanganire. Imyiryane siva hehe wa mugani, nzamubona ninamukora nzabikora nkoreshejwe n'uwo muntu, n'urugingo rwanjye. Ni ukuvuga ngo ni Kristo ndimo ndafasha. Ni Kristo uri muri ifasha. Ni Kristo uri muri ifasha. Nimukunda ni Kristo uri muri ikunda. Kristo arimo arikundira muri mugenzi wawe. Ikintu cyanjyewe kizagenda gica amazi n'ubuzima bwa gikristo butembe kurushaho. Rero dushishikarire kumva aya makuru wa mugani yera. Reka mbabwira kandi kantu atekereje mu gitondo. Urazi ko ibintu byo guterana ku cyumweru ubundi byazanye i Roma, sibyo?
abantu benshi bambara imyenda badasanzwe bambara ku munsi wo ku cyumweru. Muranyumva? Njyewe uramvuga ukuntu ibintu biri. Abantu benshi bambara imyenda badasanzwe bambara ku cyumweru. Ubu nkubajije impamvu wambara imyenda utambara ku cyumweru, wansubiza ute ukinjiye mu byanditswe byera? Ni umuhango twavutse dusanga, urumva, kandi nyamara hari ofete niyo ya esprit ya relativisme yo gushaka kubana n'utuntu tumwe, urumva, udashaka kwinjira ngo umuheza nguni. Yesu yari umuheza nguni. Nukuri Yesu yari umuheza nguni. Ntabwo yaje ababwira ngo hoya ngo mushobora kuba mu byawe nanjye mbe mu byanjye. Hoya yarakubitaga unsange. So rero ugasanga utu tuntu hari utuntu twagiye dukuriramo, dimanche ukumva ni ikintu cyahatari. None ukibaza ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, ku wa kane, iyo ni iminsi yanyu. Ni nayo mpamvu isi itinze kumenya Kristo, kuko uyu munsi ubundi bagakwiye guhisha. Reka nk'ubu ngubu dimanche n'umunsi wo kuruhuka ku bantu benshi, ariko icyo kiruhuko twe twagihawe cy'iteka. So nta dimanche nta renge. Ako icyumweru buriya. So rero impamvu mbubwire wenda ni settings zajeho dushobora kugira, ariko reka mbabwire tuve mu mihango n'imigenzo n'ubuntu bw'ubuvirusi twakuye mu idini. Muterane ku wa mbere, muterane ku wa kabiri, nta mpamvu yo kuza kubyiganira ahangaha dimanche gusa, urumva. Oya, tubwizanye ukuri, ntacyo bimaze kubyiganira ahangaha dimanche tugatera indirimbo, uyobora akayobora, noneho biza ukuri. Ijambo ry'Imana rivuga ngo uko wa munsi urushaho kwegera ko murushaho gutera. None se no kurushaho guterana ku cyumweru? Uko mubonye iki? Kandi si uguteranira hano kwa Ndamage. Uhuye na mwene so umumene ubutumwa bwiza. Mwijya mu bindi bintu bitari by'amakuru y'iwanyu. Mwigire mu makuru y'iwanyu, urumva, mwibera iwanyu, urumva, kuko twe turaba hariya, ntabwo turabaha ngaha. So tuve mu bintu by'imihango rero byo kuza kubyiganira hano dimanche, sibyo? Ku wa mbere hahari, ku wa kabiri hahari, ku wa gatatu hahari, ku wa kane hahari. Kuko nyine urumva iyo minsi yose tuba turimo turakora. Nuko gatatu tukaba twaruhutse ngo niwo munsi w'Imana. Oya, no ku cyumweru uzajya gukora. Nabwo ni akazi ukabona, kuko n'abateranira ahangaha si uko bataba bashobora, n'abaza kwa mbere si uko batagira akazi cyangwa n'impamvu. Ni ka kantu k'akavirusi kakiri mu maraso y'umuntu k'idini ko kumva yuko dimanche noneho na Satani agakomeza kwereka ko nta mwanya ufite. Indi minsi y'imigizi ngewe ndibisi. Bene data, tuve mu bintu by'akamenyero, tuve mu bintu byo kuvanga Sinayi na Gorigota, tuve mu bintu byo gufata ibintu hano tubishyira ahangaha. Nibwo turabona iminsi, nibwo iminsi yacu yo guhemburwa irakomeza. Murakoze. Ntakindiyesha gukiranuka mu minsi no mu ijuru, keretse kwizera twabonejwe n'amaraso ya Yesu masa, twogejwe Mesina
Haleluya. Haleluya. Amakuru mwayumvise. Amakuru mwayumvise. Amina. Hari hakiri abantu benshi ndetse twabwiraga gusa. Ariko igihe ni mu kazi. Kumvise amakuru meza kandi meza. Meza cyane. Ziriya zandiko za Pawulo ziriya zizakora ku bantu neza neza. Arandika hano mu gice rwandiko rwanye Efeso igice cya 6 ibisigaye. Kumaze kumva ibisigaye mukomere no mu bushobozi bwo mbaraga z'ubushobozi bwo bwose. Aravuga ngo mutware impano zose z'ukwizera. Izo mpano nta wundi zari santere kuri Kristo. Ni Yesu ngundi. Yavuga ngo mutware kwizera. Kwizera ni Kabisa. Ngo mutware gukiranuka nibo muzagira gukiranuka ni we. Yesu twari ukuri. Mutware ukuri. Igezira ni ukuri n'ubugingo. Uri kwari we. Agenda avuga yagiye avuga ibintu byose. Iyi ni Ingofero niwe. Aza gusezera abanyefeso yarabwiye ngo hasigaye. Ngo ibisigaye. Mukomerere mu mbaraga. Ni wajibu wawe wo gutangaza izo nkuru wumvise. Uramenye ukanazikingira. Uramenye ukazumve n'ikinyoma kivuga ngo rubangize utakoze ugitasi utanakibeshuje. Bose ntabwo birasaba imbaraga nyinshi. Ntukareke ikinyoma kivugwa. Ntukareke ikinyoma kivugwa. Ngo kivugwe nurangiza kivugwe gihabwe intebe. Esa shemu. Dusoma zino nkuru Gregori yahereyeho zo byakozwe n'intumwa. Umurongo wa 40 ngavuga ngo ziva imbere y'abanyarukiko zinejejwe nuko zemerewe. Bari nabayeho nibaza kukizavuga ngo zemerewe gukorwa n'isoni. Ntabwo ruvuga ngo zashimishwe nuko zakorwa n'isoni. Ahubwo zemerewe gukorwa n'isoni. Kuko je y'igifaransa bavuga être digne. Ngo joyeux d'avoir été jugé digne de subir des outrages pour le nom de Dieu. Kuba digne bahawe privilege no kuvuga kuki bemerewe gukorwa n'isoni. No kuvuga ngo hari urugero bagezeho kugeza ubwo bemererwa no bibwirato byabo. Noneho rero nane Eric arimo avuga gushaka guhuza imisozi ibiri. No gushaka gukora consensus. Yego ntitubyumva kimwe ariko kadebe baba kibazo uzigera wemererwa uraduhungira iki uwo mugisha reka byita umugisha kwemererwa gukorwa n'isoni kubw'iryo iryo zina ibizakunda igihe ugishaka guhuza ino misozi igihe ugishaka kwibera muri consensus ubyumva gutyo nanjye mbyumva gutya ariko twabana nta kibazo. Igihe ukivanga ugifite ukurura gufite urakuzi ariko nanone ka afite uko abayeho nanjye mfite uko mbayeho. Ijya muri Paul yavuze ngo niba nyigisha gukebwa narenganye narenganye wose ngiye kujya kwigisha ibyo gukebwa sinarenganye ariko nintangira kuvuga Kristo zagera igihe cyo kwemerera bakibonye nk'ikintu cyiza. Imana ishimwe ko twemerewe kabisa. Imana ishimwe ko twemerewe ukuvuga ngo nabyo ko burya ko kwibiduhamirije ko tuvuga icyo tuvuga ariko kuri ko tugeze aho turenganywa Imana ikabageza yemera ko turenganya yashyizeho vi ibyo Imana yacishimwe cyane kugira iyo dignité yuko turenganyije izina rya Kristo. Abafilipi cyo cyambere 29 ko mutahawe kwizera Kristo gusa ahubwo mwahawe no kubabazwa kubwe yemwe kwakora bibiri kabisa. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Nukuvuga niba tutarageraho kubabazwa kubwe
hari ikintu tutarimo twumva ku Mana yuko ya makuru François yavuze noneho wakumva ikamanuka ikaba muri wowe rero numara washa kumva neza ku rugero rwo kumva Imana uzarenganywa Uko mu Gifaransa aho ngaho mu Gifaransa aho ngaho avuga neza ngo kuko tutahawe ubuntu bwo kwizera Yesu gusa ahubwo nubwo kubabazwa kubwe no kubabazwa n'ubuntu ihangane sinzi neza twavuze ku cyumweru gishize ngo ni icyaha twitwasira nakomeje kwihangana ariko Eric n'ibintu bakurikiranye banabakunze ihangane hari umunezero umuntu agira iyo abona bene data niyo utavuga nubwo njye byananiye kuvuga ibintu bivuga no kugenda n'ibintu Imana yagiye bidayibisha yitwa Gatisi batanzi n'ubusaba abandi bifuza kumenya mutamenye hari ikintu kinejeje mu mutima hari amagambo Pawulo yavuze aravuga ngo nyabantu ameze nk'urimo kubishongoraho babari uhasome bwari usome ukuntu abaruta maze uvuge ukuntu abantu bumva ibyira byacaho bishimira ngiye mba numva tuzarumva nawe Era ku murongo wa 22 n'umwe guhera kwa 10 na kuri 16 na kuri 11 kandi ndavuga ntiyakagira untekereza ko ndi umupfu ariko rero niba muntekereza mutyo munyemere nk'umupfu kugira ngo nanjye mbone uko nirataho hato ibyo ngiye kuvuga simbivuga nk'aho ari ijambo ry'umwami wacu ahubwo ndabivuga nk'ubwirizwa n'ubupfu niringiye yuko mfite impamvu yo kwirata niringiye yuko mfite impamvu yo kwirata ubwo benshi birata iby'umubiri nanjye ndabyirata nishimira kwihanganira abapfu kuko ubwanyu muri abanyabwenge ngo mwishimira kwihanganira abapfu ubwanyu muri abanyabwenge murihangana iyo umuntu abahinduye imbata iyo abamize iyo abafashe iyo yishyize hejuru akabakubita inshyi ibyerekeye ibyo bigawa niko ko twabigizemo intege nke nyamara icyo undi wese ahangara gukora ibi mbivuze nk'umupfu nanjye nagihangara bivuze nk'iki mbese abo si Abaheburayo nanjye nuko si Abisirayeli nanjye nuko si urubyaro rwa Aburahamu nanjye nuko si abakozi ba Kristo bagabura ibye noneho ndavuga nk'umusazi ndabarusha mbarusha aho mbarusha mu mihati mbarusha gushyirwa mu mazu y'imbohe mbarusha gufungwa muri prison mbarusha cyane gukubitwa birenze urugero mbarusha gukubitwa bakambondagura kenshi nari mu kaga k'urupfu ibihe bitanu abayuda bankubise inkoni 39 ibihe bitatu nakubiswe inga igihe kimwe natewe amabuye ibihe bitatu inkuge zaramenetse naraye imuhengeri nirirwamo nari mu ngendo kenshi mu kaga gatewe n'inzuzi mu kaga gatewe n'abambuzi mu kaga gatewe na bene wacu mu kaga gatewe n'abapagani mu kaga ko mu midugudu mu kaga ko mu butayu mu kaga ko mu nyanja mu kaga ko muri bene data b'ibinyoma nakubwiye mu miruho n'imihati mba maso kenshi ngira inzara n'inyota nirirwa ubusa kenshi nicwa n'imbeho nambara ubusa
ariko ne kuvuga ibindi keretse ko hariho ikindemerera iminsi yose ni uguhagarikira umutima amatorero yose. ikintu ushatse kugira ngo twumve nubwo dusanzwe tubyumva, ndimo ndareba uyu mutima wa Pawulo, ndimo nditegereza umutima utuma umuntu akubitwa akumva ni umunezero, umuntu agatotezwa akumva ni ibyirata, mu gihe abandi birata. Tumaze hari igihe kimwe nigeze kuba hariho ikintu nigeze gukorera, noneho yakoranaga n'amadini. Noneho igihe kimwe buri mwaka hari ikipe y'abanyamerika yazaga gusura ayo madini. Noneho urumva nyine umukuru w'itorero agomba kuba hari, umushumba mukuru agomba kuba hari, bakamubaza ngo ni ikihe cyifuzo wumva ufite twashyira imbere y'Imana ku bwawe, ku bw'itorero ryawe. Babwije ukuri, ntabwo mpavuze, ariko ni n'ibanga rimennye. Ibyifuzo by'abanyamadini hano hanze ni bimwe, bose baravugaga ngo Nami wa mwiyongeye kuvuga ibisa n'ibya wawe twajya n'abakabona byanyu ngo dusabire Imana ngo inyubaho ngo dufite parcelle ariko turabona ubufasha ubushobozi bwo kuyubaka. Abandi ngo dufite ikibanza n'itorero ngo ariko kandi turashaka gushyiraho udushuri ubereye kuri ka maternelle na creche komsa. Noneho nkakomeza kubyumva nkavuga nk'aba bantu ntibabazi ukuri, kuko barimo barabwirwa ngo ntibabazi ukuri batakuzi, ntabwo njye mbizi, njye ndi umupagasi njye gupagasa, ariko niho ndumva umutima w'abo bantu. Noneho nkareba uyu mutima w'abo bantu aribyo Eric yavugaga, n'uyu mutima wa Pawulo arimo kuvuga ngo murumva umuntu wakubitwaga kenshi yirata inkoni, yirata imibyimba y'inkoni, murumva yaragitekereza itorero n'ikibanza cyo kubaka. Imana ishimwe. Ariko kandi nabyo irabiduha, kandi biduha bavuze kubi ababifite ahubwo ni n'abatayizi batanayitekereza. Bidukererwa aho ngaho, hari akajambo nshaka gusoma nihangane. Iyo ntavuze dimanche kugira rimwe kugira rimwe urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto, mama ajya ambwira ngo ntizaza nzarondogora ngo kurusha, ariko warondogorera muri Kristo ntacyo utwaye. Abakorinto ba mbere 15 kandi niba Kristo atazutse, ibyo tubwiriza ni iby'ubusa, no kwizera kwanyu kwabaye ubusa, ndetse natwe ubwo ndavuga namwe nanjye reke tuguze mu natwe ngo ndetse natwe tuba tubonetse ko turi abagabo bo guhamya Imana kuko twayihamije yuko yuzuye Kristo yazuye. Witazuye niba abapfuye batazuka, niba abapfuye batazuka na Kristo ntakazuka cyane. ariko urumva iryo jambo ngo niba bapfuye batazuka na Kristo aracyayumva muri make ntarazuka. Ariko kandi ijambo ni ry'ibihe byose nk'uko byara riravuga ngo niba bapfuye batazuka, ubu se hari wari wazuka ubundi usibye Kristo, ariko riraduhamya nk'abazu. Noneho niba abapfuye batazuka na Kristo ntakazuka, kandi niba Kristo atazutse, kwizera kwanyu kugira umumaro, ahubwo muracyari mu byaha byanyu. Kandi niba bimeze bityo n'abasinze muri Kristo bararimbutse. Niba muri ubu bugingo Kristo ariwe twiringiye, tuba duhindutse bo kwigirira impuhwe kuruta abandi bose, muri make n'abapagani n'abandi bose bagirira impuhwe. Ntacyo turiho tuvuga. Reka gomeza aha ngaha aya magambo arazengurutse. 20 aravuga ngo ariko noneho, haleluya, ngo ariko noneho Kristo yarazutse, ni nayo muganura ngo basinze ibihe, kuko ubwo urupfu rwazanywe n'umuntu niko no kuzuka kw'abapfuye kwazanywe n'umuntu. Nishaka ndikire naho ngaho. Hari umuntu umwe yigeze kumusengera muri bene data, ntakomere go urivuga uko bajya bavuga, araza nari ndwaye cyane kandi
ndwara birakomera bibi cyane noneho barahamagarana baza kunsengera noneho arangije anandikaho ikiganza aravuga ngo ubwo simpaye gushimira ko atazi kuko n'ubundi azumva Imana ishimwe iyo sengesho narikunze singushimiye ko atapfuye nta nubwo ngusaba ko adapfa ngo kuko n'ubundi iryo ni ryo Imana ishimwe kuzuka kwa Kristo nibyo byirata kuzuka kwa Kristo nicyo kitubwira ko turiho niyo mpamvu ari Imana y'uyu munsi ikaba iyahahise ikaba n'iyahazaza kuko twebwe dufite ibyiringiro bitarangirana n'amafaranga bitarangirana n'isende mu mufuka ahubwo ibyiringiro byacu ni uko Kristo yazutse haleluya ababwiriza ibitandukanye n'ibyo ngibyo ubwo nyine nabo wa mugani wa Francois kazi yabo Imana ishimwe niba nahoze ntekereje guhera nk'ejo ubundi ntekereza ko hari ibintu ndatumva nshaka kutugana tutabona uko tuganira ndimo ntekereza abantu bakunda kutugisha impaka iyo wanditse ibintu bakakubaza abandi bakandika ngo ese umuntu yabaho gutatihana ngo rega ikintu twakorera Imana hari ikindi usiye kubwira abantu babarira ugahora muri Mana babarira ariko bakirengagiza bwa buzima bw'uyu nguyu wazutse kuko twebwe ubwacu ntidushobora kubaho ngo tube bazima ngo tunezeze Imana tucyambaye bya bindi kwa kundi wa muntu wacu wa kera ariko nubwo twabambanywe na Kristo turasubiza ijambo ryiza najyaga nitegereza ngo ubwo iri jambo urije ni bizimara wa Kristo wapfuye ntabwo ari we wazutse wa Yesu babambye ntabwo ari we wazutse Imana ishimwe numva ariko ako kantu buriya nubwo abantu batavuze bose bagatekerejeho baraburya bagatekereje genda bibavugiye wenda ariko burya bagatekereje uzi kubwira umuntu ko Yesu wapfuye atari wazutse ubwenge buhambaye iyo biturire ko naho bwishurirwa kuri Imana ishimwe Yesu nashimwe hareba kwitegereza hari ukuntu abantu bavunika yefite umugabo w'Umuyisilamu sibyo ngiye bivuze ubwo kandi arabizi cyane ubu tuvuye muri mezorosa mwaravunitse kandi ariko no kuba nza ahangaha akabyemera no kuba mvuga Kristo mu nzu ye yiyubakiye ntabyo ni ubuntu bw'Imana hari n'igihe gucanga bakamucanga atari kongera usomera afite umugabo akunda muri Bibiliya witwa kandi hari wa Mungu wa Dawidi Salomo Sulaimani bene data ibi bintu twizeye ndababwiza birakora niba bitaragukorera ikibazo niba bitarakora ikintu cya mbere bikora nuko biguhindura ntabwo ari uko biguha amafaranga ntabwo ari uko biguha imodoka aho iya ikintu cya mbere bikora wiyumva ufite umudendezo kandi kubaha Kristo ntabwo bihinduka ibintu bikuremereye ubwo yarivugiye umutwaro wanjye ntabwo uremereye na gatoya nitegereje ubuzima bw'umudamu utwite rero uzitegereza hariya wese ubuzima bw'umugore utwite akimara kumenya amakuru wavuga ni amakuru ya Francois bamaze ibyumweru bitatu tuvuga amakuru nyamara aya makuru arasigikiye akimara kumenya ko mu nda harimo akana sibyo burya hari ibintu biba automatically atagombye birikora ubuzima bw'umwana uri mu nda bufite ikintu buhindura kuri nyine sibyo noneho wa mubyeyi agatangira kugira nk'umubyeyi utwite agatangira guhindura ibiryo yaryaga ubwo niho ndasubiza abandi batubaza ngo mwe nimugikora ibyaha none se twakora ibyaha reka da uturimo utubamo atuma tugenda nk'abafite ubuzigo mu haleluya ntabwo bitatugora ntibituvuna kuko ni natire yacu bihinduka nature nshyashya twaboneye muri Kristo bigahinduka ubuzima tugendamo buri munsi umubyeyi utwite ntabwo ugomba kumubwira urumva ngo ajya hariya mucire reka da bizana muri we akatangira kugendana agakopo twatumye muri tugiye kumwana nagiriwe ngese nkagenda ariko n'abakagendana reka mbabwize uko ibintu ntitukavunwe n'ibidakwiriye kutuvuna
hari Kristo twamenye, hari Kristo wo muri twebwe utandukanye na waburi twe twarabwirizaga pastor, twarabwirizaga kandi twabwiriza tumaze iminsi dusenga mbere yo kujya kugira ngo amavuta azaba mana, ariko ayo mavuta bahehe kw'ijambo ritubwira ngo dore ugusigwa mwasizwe kuguma muri kugira ngo kuguma muri bivuga ngo nta hantu kujya kuba twagusiga gwa twebwe tugendana nako tuba muri ko haba ku manywa haba nijoro turwanya Imana ishimwe ibuhumurire ubuzima twakiriye bwa Kristo gutuma ibyubahiro byacu ntawe ukubwira ngo shyira icyubahiro hasi persone bwa buzima wakiriye butuma wowe wisanga automatiquement nta muntu ukubwira ngo ca bugufi nta muntu ukubwira ngo uzaze rero ngo ukoropa hano ajya no wishyura abakozi bakoropa ugasanga nabasaga ugasanga twebwe dusigaye dukora dusunikwa vuba muri twebwe tudasunikwa nuko batubwiye ngo nimuza n'ibiri mukore gutya mu bigenzo kandi je nabwiye abantu ngo gutanga ikicu cyacu ni ukwiba Imana ahubwo ari byo none se umbwira gute ko umuntu ibintu byose ufite ayishana kujana ari ibye uramuha indizième koma nuko isuzugura Imana ishimwe uyeretse ko irusha ubushobozi urashaka guhuza bya bintu bidahura yari urigeze kubwira kandi yari umushumba wanjye ndabwira rega nimugarure n'ihene mugarure n'inuma n'imbungura mu baze bongere bace ku ntambwe kuko Yesu ari akabaho ntabwo natukanye ibyo Imana ishimwe ndashatse kwivugira kugira ngo tubaho umudendezo wacu ntabwo dutera gukora ibyo twavuye ahubwo kubera bwa buzima ntitwifuza ngo tubikore ntabwo twifuza kuko kamere yacu ubundi nibyo biyuzuye nibyo byonyine biyirimo ahubwo twisanga tugenda nk'ababana b'ubwami ntabwo ushobora kubona umwana wa perezida ari hano muri Kigali ushobora kubona yaje muri iriya karitsiye arimo kugera kubera ko ari umwana wa perezida barira abahazi aho agenda abahazi kandi icyo mbabwiza bene data Yesu amaze koza abigishwa be ibirenge yarababwiye atari kugaho ngaho mwamusobanukiwe akantu ati gutya komsa hari akantu mwaba mwumvisemo komsa ko Imana ishimwe ni Igifaransa cyane ariko noneho nimureke barumva navuga byinshi ariko mureke tuzarare hano Imana ishimwe ati mwebwe ko mbakarabije ibirenge ariko kandi munyitande shobuja ariko washobuja n'umwami niwe kandi uhindukiye afasha amazi ariko muzirenge by'abarobyi murabazi mutekereza abarobyi ukuntu baba bameze ibirenge shebuja akaba ari wakarabye ariko yakoraga imirimo ifatika afite icyigisho ashaka kubahiriza afite icyo ashaka kubabwira ahubwo ati umwana w'umuntu ntabwo yaje gukorerwa ntabwo naganira mwabaye mute ko ntabwo yaje gukorerwa ahubwo yaje gukorera no gutangira ubugingo bwo kuri cumi ya benshi Imana ibahumurisha hari akarimbo nkunda wenda tuze kureza ibintu bitandukanye ariko njye sinzi kureba Eric yavuze ukuntu umuntu asigarana na Kristo mu cyumba noneho nkahita niyongera akareba mu rundi ruhande ukuntu umuntu asigarana na mwene se muri Kristo Imana ishimwe ukuntu umuntu asigarana na mwene se muri Kristo c'est un problème c'est un problème Kristo wamenye Kristo wasigaranye rero mu cyumba ntabwo bishobora kurangira gutyo gusa ntabwo niko bimeze njye narabibonye niba mutarabibona mwihangane gato ariko narabibonye Kristo wahuye nawe muri cya cyumba ko Eric yabivuga agakora umurimo muri wo ukawizera ntibirangira bityo between you and your sister hari akantu Kristo akora ukisanga usengera ntabwo uwanjye ejo azasanga noneho ugafata mwene so ntandi ubuze by'isindise ariko uwo munezero ntugomba no kumubaza uko yitwa ahubwo uramubona ukumva muri Kristo hari ikintu kibaye muri wowe bose habera heza inshuti zibana
numvaga nshaka kugiye gusunikwa apana gusukuma kumva hari ibintu byabaye kumva ugomba kureba ngawe hagurutse kuko ntabwo ari kubusa ushobora kongorerwa kujya kureba gare Imana ishimwe uzi ko hari abantu barushye hano hanze kubera ko yabuze n'umuntu gusa abwira ngo ari kuri aho yabuze n'umuntu umureba ubu nanjye muge kuri amahireza byawe singamije kubasiba shaka kugira ngo mbereke dufatanye muri uru rugendo tudasunikwa n'amategeko n'amabwiriza na terms and conditions ahubwo dusunikwa n'ubuntu kandi ubuntu ni iki burya ubuntu njye nabonye ubuntu bunahenze kurusha ibyo baba baturushije Imana iguhaye umugore usigaranye umuzigo wo kumutunga yabeshya iyo iguhaye umwana mu nda amezi nk'atandatu ategereje atabona n'imyaka 5 ndashaka kubereka tugikoreshe ibyo dusunikamo n'umwana Imana ishimwe yavuze ibintu byinshi ariko ngiye nimvange nuko byagendeye Bwana asifiwe. Amen. Wewe rero sinzi nabaye nk'umusazi babeshye iyo mwishyura nkunda kwivugira gutyo kuko wowe kugupumpika byanyoroye kuko ubeshye 0 kandi ukagenda ugatanga n'ishimwe ariko Imana yo ibibahamura twese turabizi ushize hari umuntu niyo tunezerwa gutya hari umuntu uzi hano buriya pasiteri ubona n'uburwayi agira bituruka ku munezero niko mu bwonko bwawe niko mbitekereza wamwima ibiryo akabona abantu bavuga iby'uruge kandi uko njya mwitegereza niho ibiro bye bizamuka kuko niyo nzara yashonje mu mibereho uko namukurikira ariko se pastor urushize wahanuriye ko intambara zigiye kuba haba n'ibibazo ubu upfuye wapfana ikibazo cy'uko ubutumwa butazavugwa ni ukugenda nezerewe. Haleluya! ujye mubona napototse kubera abantu bebe Eric n'uyu mumama nubwo ntamuzi mu bwa kabiri mu Eric noneho yavuze nk'ubiyahura sinzi niba mwamukurikiye noneho yageze ahantu ararakara Haleluya! Francois twamuvuga se n'umwasi we ntabwo tumuvuga wavuga iki ntoze wewe yabaye n'imbata nyine ayo muramuzi Eric nge nari muzi ku gakapu uko agenda niko muzi bose pe ariko yavuze no icyanshanze nari nzi ko ari cyo uvuga kandi niko mvuga ninjira niko nshaka kumva nanarwana no ngiye nkagira ngo gifite ikibazo cya kamere twe uvuge hari umuntu wacecetse nabuze nkunda cyane nawe wajya kuvuga agenda akuri imbere aho ngaho oya uwo baravuga uyu nguyu avuga zika hari undi wapotokaga nguriya hariya yariyogoshesha nkabogideriye Haleluya! Yewe nakorewe operation bavana hari ibintu ngewe ngeze kuri level ndakara yo numva ba pasiteri babwiriza na Francois na Gare sinjya nshaka pastor umuhungu aho bari barahugurana ni icyifuzo wenda niba ari n'ubwenge buke unyumve nk'umwana wawe iyo ndebye ibyanditswe byose aho ndabona Petero yigisha kuvuga izina ry'umuntu aho ndabona Paulo yigisha ahangane n'ibyo yavuze
navuze Yesu ko adufasha nimuve ku bantu n'ibyo bigisha mu kubita ubutumwa bwa Yesu buragenda bukore operation abashaka indamu babambe ngo burabamba ese ningira ko ni wenda mbyizeye kuko nkunda kubivuga nishyura ikiganiro umwaka uzavuga icyigisho cy'umuntu ubaze niba ari we Yesu wakubana yewe ni ko ndanarakara yuvuze ukavuga ngo John kuri mikoro ni Yesu se wabaye umbwire kubita ibyanditswe bivuga ibya John yewe ndacecura kuki mwamamaza abantu Yesu kandi ataruzura mu kubwanjye naho ngeze